Yesu ashimwe mwebwe abakurikiye muri wowe TV muri kumwe nanjye NGD. Nanjye kubasuhuza mu izina rya Yesu duhurira kuri uyu muyoboro wa muri wowe TV. Uko twabisezeranye rero, reka dutangire dusenga Imana, hanyuma dusome ijambo ry'Imana muri Bibiliya yera duhereye. Mana, turagushimiye kuri Imana igira neza, tugushimiye urukundo rwawe n'imbabazi utugirira, tugushimiye gukomera kwawe, icyubahiro n'ikibi cyawe. Tugushimiye uyu mwanya nanone uduhaye wo gusoma ijambo ryawe ryera. Umwuka wawe wera yururuka bane natwe, kandi buri wese abe mu ruhande rwe, utuyobore. Mwami Imana, ukomeze kudushyigikira muri byose, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Yesu tubisabye, amen. Itangiriro igice cya 35. Rasheli apfa amaze kubyara Benyamini. Imana ibwira Yakobo iti, haguruka uzamuke ujye i Beteli utureyo, wubakireyo igicaniro Imana yakubonekeye ubwo wahungaga Esawu mwene so. Maze Yakobo abwira abo mu rugo rwe n'abo bari kumwe bose ati, mukureho imana z'abanyamahanga ziri muri mwe, mwizirure mwambare indi myenda, duhaguruke tuzamuke tujye i Beteli, nanjye nzubakiraho igicaniro Imana yanyumviye ku munsi w'umubabaro wanjye, kandi yagendanaga nanjye mu nzira nagenzemo. Baha Yakobo imana z'abanyamahanga zose bari bafite, n'impeta zari mu matwi yabo. Yakobo abihisha munsi y'igiti cyitwa umwera cyari hafi y'i Shekemu. Baragenda, Imana itera ubwoba imidugudu ibagose, ntibakurikira bene Yakobo. Nuko Yakobo asohora iruzi, niyo Beteli, iri mu gihugu cy'i Kanani, we n'abantu be bose bari kumwe. Yubakaho igicaniro yitaho hantu Eli Beteli, kuko ariho Imana yamwihishuririye ubwo yahungaga mwene se. Kandi Debora wareraga Rebeka arapfa, bamuhamba hepfo y'i Beteli munsi y'igiti cyitwa umwaroni, bacyita Alonibakuti. Imana yongera kubonekera Yakobo agarutse avuye i Padanaramu, imuha umugisha. Imana iramubwira iti, witwa Yakobo, ntuzitwa Yakobo ukundi, ahubwo Isirayeli niryo rizaba izina ryawe. Nuko imwita Isirayeli. Imana iramubwira iti, ndi Imana ishobora byose, wororoka ugwire, ishyanga n'iteraniro ry'amoko bizagukomokaho, abami bazakomoka mu rukiryi rwawe. Kandi igihugu nahaye Aburahamu na Isaka nzakiguha nawe, n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho nzarugiha. Imana imusigaho bavuganiraga, irazamuka. Yakobo ashinga inkingi y'amabuye aho yavuganiraga nayo, ayisukaho ituro ry'ibyo kunywa, ayisukaho n'amavuta ya elayo. Yakobo yita aho hantu yavuganiye n'Imana Beteli. Bava i Beteli baragenda, bari bashigaje akarere bakagera muri Efurata. Rasheli araramukwa, aragumirwa. Kandi akigumiwe, umubyaza aramubwira ati, witinya, kuko uri bubyara undi muhungu, kandi mu ipfa rye ubugingo bwe buri mwigenda. Yita umwana Benoni, ariko se amwita Benyamini. Rasheli arapfa, bamuhamba mu nzira ijya mu Efurata, niho Betelehemu. Yakobo ashinga inkingi ku gituro cye, ariyo nkingi y'igituro cya Rasheli, ikiriho na bugingo n'ubu. Isirayeli aragenda abamba ihema hirya y'inzu ndende y'amatafari yo muri Ederi.
bene Yakobo. Kandi Isirayeli agituye muri icyo gihugu, Rubeni aragenda asambana na Biluha inshoreke ya se. Isirayeli arabimenya. Abahungu ba Yakobo bari 12. Aba Leya ni Rubeni imfura ya Yakobo, na Simiyoni na Lewi na Yuda na Isakari na Zebuloni. Aba Rasheli ni Yosefu na Benyamini. Aba Biluha umuja wa Rasheli ni Dani na Nafutali. Aba Zilupa umuja wa Leya ni Gadi na Asheri. Abo nibo bahungu ba Yakobo yabyariye i Padanaramu. Yakobo agera kwa Isaka i Mamure kuri Kiriyati Aruba, niho Heburoni, aho Aburahamu na Isaka baturaga. Iminsi Isaka aramye ni imyaka 180. Isaka umwuka urahera, arapfa, asanga bene wabo ageze mu zabukuru. Esawu na Yakobo abana be baramuhamba. Iryo ni ijambo ry'Imana. Mana Data twese wo mu ijuru, turagushimiye kuri Imana nziza, tugushimiye ineza n'urukundo tugirira, tugushimiye ubuntu bwawe, kandi turagushimiye umwanya wose tumaze dusoma ijambo ryawe ryera. Wakoze kubana natwe, kandi Mwami Imana, ubwami bwawe bwamamare mu izina ryawe Yesu Kristo. Mana, ukomeze kubana na buri wese, kandi umwuka wawe wera akomeze kuba kuri buri wese kugeza igihe tuzongera gusubirira. Mwami, ukomeze turindishe amaboko yawe akomeye. Dusabye Imana Data wa twese mu izina rya Yesu Kristo, umwami kandi umukiza wacu. Amen.